biri kose nzajya kuva ahangana byararangiye ari ukujya gushyingura gusa kuko hari hano ku giti cye ageramo hakagira ibyo abona nawe yibwira umwana we hari ibyo yatangiye kwibwira abona ukuntu arembye ukuntu ameze abona ntibiri buvemo ko akongera kugaruka mu buzima busanzwe yahamagaje se arambwira ati dawe ibyo wantumye ni ibi amwereka za mpapuro zose ni ibingibi ariko urabona aho ngiye uko biri kose ngiye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله بنعمته تتيم الصالحات ثم صلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم توانجو شميرا الله سبحانه وتعالى ويكو بجنجا برزي إبجيزا نهيبي بجيرقه أما هو نميجي شاك بساكار كونونا محمد صلى الله عليه وسلم nabiwe n'abasangiranyendo we n'abamukurikiye n'abazamukurigiza kuzageza ku munsi w'imeruka dusaba ko Allah yaduha ibyiza akaduha iherezo ryiza Allahumma amin kuri uyu munsi wa none rero dufite umutumirwa ngira ngo muramubona turaza kumuha ikaze abibwire Sheikh tuguhaye ikaze Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين أما بعد تواتني دوشي من الله مور من شبه يزوي بساكارك ونمو محمد صلى الله عليه وسلم ونبي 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 نبي مكوريتي نبي مكوريتي رمزي كوري كوري جزاك موسي مروكا نسبة الله يكون أزوك أزاد شرا مرا ونقب اللهم آمين آمين أما زيناني تقوى بنيغو هاشم muvandimwe nisumutumirwa uko muvandimwe mugenzi wanje umwe mu bavuga ubutumwa abanyarwanda bwa ubutumwa bwa kiislamu byinshi birenze aho ngaho inshallah turagenda tubivuga bijyanye n'ikiganiro uko kiraba kigenda kirushaho kuryoha inshallah. Naam bismillah. Naam. Arakoze umuvandimwe Allah mwishimire. Ikiganiro hano rero turimo ni ikiganiro gifite inyungu ku bantu benshi ariko abantu bafite amatsiko yo kucyumva ariko ndababwira topic wenda turi buganireho. Bityo ndasaba Allah ko yaduha ibyiza muri iki kiganiro tugiyemo. Amin. Akakigira umugisha ndetse n'umusaruro kuri twe n'abacyumva ndetse n'ufata umwana n'ufata umwanya akacyumva cyangwa se n'abari buze kutugira inama muri comment cyangwa se n'abari butwandikira inshallah kiganiro rero nta kindi ni Islam ivuga iki ku burere bw'umwana Islam ivuga iki ku burere bw'umwana kubwo ibyo rero wenda turaho umwanya umutumirwa umuvandimwe wacu nk'uko yabibwiye ese Islam yabya ivuga iki ku burere bw'umwana cyangwa se Islam ivuga iki ku mwana naam uburere bw'umwana ni kimwe mu mpande zikomeye cyane zo kubaka kubaka societe igihe umwana afite uburere bwiza igihe umwana afite uburere butunganye na societe dutuyemo inshallah iratungana niyo mpamvu n'uruhande rwo tugomba kwirengagizwa rwa rugomba guhabwa umwanya ukomeye cyane kandi ubwo burere nta handi buva hangombwa kandi hakomeye uretse mu ngo abo bana barererwamo ashobora kuba ari umwana urerwa n'ababyeyi be babiri bamubyaye cyangwa se hari abandi bamurera nubwo baba atari ababyeyi be ariko aho ngaho naho aba agomba kubavana uburere buzamufasha ku giti cye cyangwa se bukabwa bwanafasha na societe atuyemo kuko aka kanya yureba ukareba ahantu isi yerekeza usanga ahantu bashyira imbaraga hakomeye cyane ni mu rubyiruko ese urwo rubyiruko rwiteguye kuyakira izo mbaraga bahabwa kugira ngo barusheho gutungana ese urwo rubyiruko rufite ubushobozi bwo kwisanga kuri za mbaraga barimo barahabwa n'ibihugu byabo cyangwa se ababashakira iyo neza aho ngaho niyo rero haturuka ibibazo bigiye bitandukanye twibaze se aba bana
akakanya turimo turarira muri buno buryo bazafasha iki cyangwa se bazifashisha iki kugira ngo bazabashe kwakira bya bindi bazaba barimo barahabwa kugira ngo bagirire societe akamaro ibyo rero ahandi aho bihera nta handi ni mu ngo zabo aho barererwa aho batuye ababyeyi bakabahereza ibizabafasha kwakira za mbaraga bazagenda bahabwa kugira ngo barusheho guteza imbere urubyiruko barusheho nabo ubwabo kwiteza imbere kuko umwana akeneye kumva akeneye no kumvira akeneye no kureba nawe agatekereza akavuga ibinabwiwe ndabitwara gute ndabyakira gute ibyo rero umwana iyo yahuye n'uburere bukomeye bumugoye hari ibyo ushobora kuba wamubwira bikaba byamugora ngira ngo ingero tujya tuzibona hari abantu nta kuba bataragizwe ngo bababwire babakosore ariko ugasanga ntibishoboye ubwabo giti cyabo ni umuntu ushobora kubashyira ku murongo ukagerageza no kumutera inkunga ngo ajye ku murongo ariko ku giti cye ntabwo ibyo arimo arabasha kubyakira narabyakira uyu munsi ejo n'ejo bundi azabivamo kubera ko atabitojwe ntabwo yigeze abitozwa uyu mwana dukeneye yuko igihe cyose azabwira ati azabwirwa yarakuze niduhaguruke nk'urugero tugende tujye gukorera igihugu tugende tujye gukorera uwisilamu uyu mwana koko azabyakira yumve yuko bimurimo ningo bazubaka ni ubuzima bwabo busanzwe bazubaka ese bazabwubaka mu yihe shusho bakuye muri wa muco bahawe nabi wabo niba umwana umwifuriza ko azagira urugo rwiza nawe umugaragarize urwo rugo rwiza uko rusa wowe umurera niba ushaka ko azagira urugo rwiza ariko urugo uri kumwereka ni urw'imirwano ni urwo kuvuga nabi n'urwo kubanirana nabi hagati yawe n'uwo mwashakanye cyangwa se abo mu rugo urababanira nabi ni umukozi wo mu rugo uramubanira nabi abaturanyi urababanira nabi ese iyo shusho uri guha uwo mwana yaba ari ya shusho izamufasha ejo hazaza kugira ngo abashe kwakira abashe kwiyumvamo ibyo azaba arimo arashishikarizwa gukora aho ngaho niho rero umuntu aba agomba kwita cyane kuko aka kanya mpamya neza ko ugiye kubaka inzu kugira ngo ikomere yita handi kuri fondasiyo hari yarahita cyane rero uwo mwana mu gihe urimo uramuha fondasiyo y'ubuzima bwe gerageze izakuvune ikugore wowe nk'umubyeyi ariko ejo hazaza izaba ifite amatunda meza ibi byose ubisilamu urabitwereka Qur'an irabitwereka twafata nk'urugero hadithi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam atubwira ati abana nibaramuka bageze mu myaka 7 bazatangira gutozwa iswala utangire ubereke uko basari mujye mujyana ku musigiti nubwo hari abantu babirwanya ngo abana be kujya bajya ku musigiti umunsi umwana uramuvana mu musigiti uramwirukana mu musigiti niwifuza ko agaruka mu musigiti yarakuze waramwirukanyemo kuva kera kuko bizamworohera kugaruka nibyo turi kuvuga ibyo ushaka ko uyu mwana azakurana nabyo bizanamufasha yarakuze bimutoza kiri umwana bimutoze hari ujya kumva nk'umubyeyi araguhamagaye ati ndashaka kwigisha umwana wanjye Qur'ani wamfasha iki wabaza umwana nganate afite imyaka 15 20 ariko yarananiye kunanira nakwe ntago biba biturutse aho ngaho muri iyo myaka 20 ngo nibyo yize mu bandi hari igihe unasanga no kunanirana k'uwo mwana cyangwa se kugorana k'uwo mwana kugira ngo ajye kwiyumvamo Qur'ani biba byaraturutse hasi akiri muto kuba atarabitojwe kuba bitozwa aka kanya icyo dutoza abana bacu ni kimwe ujya ku ishuri unzanira amanota ubu wa mbere ugire 100% ugire nibigera kuri Qur'ani ubihe akanya gato ubu ngubu ugeze mu ngo nyinshi zimwe na zimwe usanga hari ukuntu bajya bategurira abana gahunda yo kwigira mu ngo yego hari n'ababimenye bakabyana y'abana bakazana abarimu ba Qur'ani mu ngo ariko ese umwarimu wa Qur'ani tuvuge tuti mu rugo harimo abarimu babiri hari umwarimu uza kwigisha ayo masomo yandi asanzwe ni imibare ni masomo asanzwe nayo arakenewe hari n'umwarimu uza kwigisha Qur'ani ibyo birakenewe ariko se abo barimu uko ari babiri mu rugo bahabwa akahe gaciro mbere na mbere bahabwa agaciro kangana bahabwa agaciro gasumbana ku buryo nduyu nguyu w'imibare ari buze kuza gufatwa neza yageze mu rugo araza kuza kwakirwa umuhereza icyayi bamushyuhiriza amazi bamukanda amaguru bamufate neza
uyu nguyu wa Qur'ani nahagera arabigishiriza he ari giye mubimwe mugiye hanze turi kuganira muragaruka nyuma shyira hanze imbeho ibamerere nabi no kuvuga ngo rimwe na rimwe banzurebe uyu mwana uburere uri kumuha nuri kubumuha uko umufata no buryo umwakira ibyo byose ni amashusho abana bagenda bakira namashusho abana bagenda bakira niba umwana ari kubona umwarimu w'imibare afashwe neza mu rugo arakunzwe wa Qur'ani hari ukundi kundi afashwe iyo nayo ni yindi shusho umwana azareba ko iyo Qur'ani uko biri kose na usanga agaciro gacyuba wayihaye iyo n'umwana we arareba akavuga ati ya ibi ntabwo byitaweho ntabwo byitaweho ariko nabona bya indi by'imibare witayeho cyane n'umwarimu ku buryo nabana iyo bakererewe gato kugera imbere y'umwarimu ikibazo mwari umwana nawe abasha kureba akareba akavuga ati iki ngiki ko bikose gifite agaciro kurusha kiri ejo nejo ubundi nutangira kumuhamagarira abarimu nutangira kumuhamagarira abashehe ngo baze bamwigishe hari ishusho umwana yakuranye iyo shusho izagorana yuko umwana ushobora kuba imuvanamo bityo rero uriya mwana ushaka ko kiriya gihe yarakuze azakubera umwana mwiza azakumvira akanumvira ibitekerezo byawe nk'umubyeyi akanumvira n'ibindi bitekerezo byiza byubaka ibitekerezo by'igihugu byiza byubaka uwo mwana birasaba yuko utangira kumutegura hakiri kare intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi twari tumaze kuvuga yaravuze ati bari mu myaka irindwi mutangire ubatoze iki iswala tangira ubatoze iswala nibagira mu myaka cumi n'ibiri cumi n'umwe aho ngaho niho utangira kubahana banyuzaho akanyafu kubera iyo swala wabatoje bangana kuri iyi hadithi iratwereka uburere iratwereka ni ryari ni nihe nzira wanyuramo kugira ngo abana babo batoze uburere bwiza uyu mwana urashaka ko ejo n'ejo bundi azaba umwana ukumva kandi akanakumvira bimutoze akiri muto ntuzamutererane akazi ngo wumve ko ari kugiye guha umwanya munini cyane maze abantu baburire umwanya icyo gihe naramuka akuze atarigeze abasha kubona urukundo rwawe uburere bwawe bizakugora kwiyumvamo bizakugora ko umubwira ikintu ngo acyumve mube hafi nuva ku kazi nubwo byaba ari isaha imwe cyangwa se amasaha abiri gira urukundo umwereka gira ikiganiro umuganiriza gira uko umwereka ko n'umwana wawe uri se uri nyina aho ngaho niho bitangirira ariko ibyo ngibyo muba mubashakamo barakuze mutaregeze mubibereka ari abana nimwe na rimwe ntimukagiye mubarenganya namwe ubwanyu nk'ababyeyi mujye mwirenganya mujye mwabigizemo uruhare ni ukuvuga ababyeyi baba babigizemo uruhare bivuze ko umubyeyi ashobora kuba impamvu yuko umwana wenda atungana cyangwa se akagira bimwe abura bitewe n'umwanya yamuhaye cyangwa se bitewe n'urukundo yamuhaye ndetse n'uburere yamuhaye n'agaciro yamuhaye aho kugira ngo ahe agaciro cyane akazi ahe agaciro imirimo hanyuma yumve ko abana ari abo kuguma mu rugo bakarerwa n'ubonetse wese yumve ko wenda inshingano ze gusa ari ukubagaburira gusa nama hari ababyeyi bo bumva ko gusa inshingano ni ukugaburira umwana ni ukumenyera amafaranga y'ishuri ni ukumenyera amafaranga agura ibikoresho by'ishuri aramwambika ariko hari ibindi umwana akeneye ibyo ngibyo ntibigaragara bigaragarira umubiri imyambaro kurya umwana agira ubuzima bwiza kuri amatama asa neza ishusho isa neza agaragare neza mu bandi hari ibindi biri mu mutima rero ibyo rero kugira ngo umwana azajye kubigeraho ntabwo zabigezwaho na bleba umugurira umuhata buri munsi ntabwo ari uriya mugati umuhata buri munsi uriya mutima ukeneye urukundo uriya mutima ukeneye kukumva uri kumubwira uriya mutima ukeneye kureba ishusho yawe nk'umubyeyi kugira ngo umwana azabashe igihe azaba yarakuze wenda nabyo yabikora nk'isomo ryiza yajya yazaha abana babo kubera yuko ibintu byitwa uburere ibintu byitwa ko dushaka kubaka ejo hazaza ha sosiyete yacu ni ibintu twabishyira mu bintu bizungurana sibyo bisigira umwana wawe umwana wawe azabisigira abana be gutyo ni nk'umurage mbere ni nk'umurage ni nako abantu sosiyete zigenda ziyubaka ariko uyu munsi turashaka yuko mu myaka iri imbere cyangwa se aba bana wabyaye ni babiri ni batatu urimo urareba uyu nguyu ndashaka ko azahifaze Qur'ani ndashaka ko bizagenda gutya ndashaka ko bizagenda gutya ukazajya kujya kubimubwira nawe ubwira atangiye kwitekerereza ibindi mutoje akiri muto dore aho bigeze ndashaka utangira kwiga Qur'ani mu mutwe harimo ibindi buriya ageze imyaka afata igihe tugezemo kano kanya iki ni igihe abana nabo ubwabo hari ibintu bagenda bavoma hirya no hino hanze
bikabaha kumva ko nabo hari ibitekerezo byabo bakiyubakira bikabaha kumva yuko nabo hari ukuntu hari ubushobozi bafite hari ubushobozi bafite bashobora no kuba banakugira nawe igitekerezo ahubwo nk'umubyeyi bakabakubwira bati papa bigenze gutya akaba yakugira inama nk'umubyeyi ubu rero yageze aho ngaho muri iyo myaka kuza ngo ugiye kumubwira umwana kwiga Qur'ani yifate gutya abyumva gake kubera ko hari uko utigeze umutegura ushaka ko azajya kumva mu buryo bwihuse wa mwana we tugira ibyo dukora bisa gutya akumve ndaguha urugero igihe Ibrahim alayhi salatu wassalam yahabwaga itegeko ryo kubaga umwana we Ismail iyo urebye usanga nta n'ibintu byinshi cyane bigeze baganira n'umwana we we yaraje arambwira ati nategetswe kukubaga umwana w'umbwiye ati yamye ati ya abati if'al ma tu'mar kuri ibyo wategetswe satajidu ni insha Allah ila sabirin mukuru uzansanga mu bihangana umwana ntiri wajya kubaza ngo kumbaga kuki batagutegetse kubaga undi ni ngiye baguze mbese umwana ni anabigiraho ikibazo ariko gusa kuba umwana uburere ibyiza yari yarahawe na se kubera icyo ise yamushakagaho icyo nicyo cyatumye n'umwana yumva yuko kwakira ibyo Imana yategetse ari ibintu bito cyane kubyakira yahita byumva muri uwo mwanya no kwizera umubyeyi we kumva ko nta kibi amwifuriza amushuriza ibyiza kandi nta n'ikintu amushakaho kibi wenda nanakunganiye kuri iyo kisa yabaye nibuka kuko namubajije urabibona ute ni ukuvuga ni cyumvikana yuko umwana nawe ashobora guhabwa umwanya akagira icyo avuga icyo atekereza reba kujya inama n'umuntu umubwira ati bambwiye mu mubage urabyumva ute ntabwo ari ikintu cyoroshye none ubibwira umwana ntabwo ari ikintu cyoroshye ubwo rero nibwo burere aho ngaho Imana yashatse no kuduha urugero nibura nibura navuga nti rwo hejuru urwego rwo hejuru uko bishoboka ko umwana wanamubwira ikintu ngo cyamubangamira mukakijyamo inama aka kanya hari umubyeyi ushobora kuba yakegera umwana we akambwira ati hari ishuri riri ahantu nshaka ko nkujyanayo umwana ntabyumve kandi ari ibintu bimufitiye akamaro ariko kumva ko ari ishuri riri ahantu kure umwana ntabyumve uwo ni gute rero wamushyira muri urugero nk'urw'uyu nguyu babwiye ngo ndakubaga bambwiye ngo nkubage yabyumve ntabwo urwo rugero yarujyamo ntabwo yapfa kurujyamo Allah akwishimire kuri ibi bisobanuro wenda abantu baraza kubyumva ndetse banasobanukirwa bitewe n'uko bahura n'iki kibazo cyane ukumva yuko uri umubyeyi wenda icyo uvuze ugomba gushyiraho itegeko nk'uko ariko mbivuze ariko byanabaho kuba wanamugisha inama ukamubwira ati ngiye gukora iki n'iki urabibona ute ukumva n'igitekerezo cye kandi nanone kuba yagusubiza neza ntabwo byaza utaranabimutoje wenda nkomoje kuri hadisi y'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam wenda avugamo mahalu shahid intumwa y'imana ivuga ati awu waladin salihin yadawu dahu wenda mu gihe witabye imana mu bintu bisigara bikuvugira cyangwa se mu bintu bisigara ari sadaka tunjariya harimo na wa mwana wasize mwiza agasigara agusabira ni gute wasiga umwana utaramutoje kugusabira akagusabira ni ukuvuga haba harimo igihombo kuba icyo kintu cyakugeraho ugashaka umwana gusabira utarabimwigishije hari kisa nigeze gusoma wenda ndi buyihine si ubwa mbere nyivuze hari ahandi nigeze kuyivuga umubyeyi yabyaye umwana amukuza kuri gahunda y'uko umwana agomba nk'uko twabivuze agomba kugeza n'amanota ya mbere mu ishuri agomba kujya uwa mbere ntacyo bareba kurusha umwana arabikora arakura yiga amashuri abanza yisumbuye kaminuza yiga ararangiza alhamdulillah qadarallah ku bw'igenero rya Allah subhanahu wa ta'ala umwana aza kurwara ajya mu bitaro araremba agera kuri rwa rwego ko umwana we areba akavuga ati uko biri kose nzajya kuva ahangana byararangiye ari ukujya gushyingura gusa kuko hari hano ku giti cye ageramo hakagira ibyo abona nawe yibwira umwana we hari ibyo yatangiye kwibwira abona ukuntu arembye ukuntu ameze abona ntibiri buvemo ko akongera kugaruka mu buzima busanzwe yahamagaje se arambwira ati dawe ibyo wantumye ni ibi amwereka za mpapuro zose ni ibingibi ariko urabona aho ngiye uko biri kose ngiye kujya guhura n'Imana ndagusaba gusa ikintu kimwe cyonyine kuko ibyo wansabye byose narabiguhaye papa ati ngo rwose ibintu wansabye ni nagusabye warabimpaye icyo uri bunsabe ndakiguha
icyo uri bunsabe ndakiguha nanjye mwana aramye ati ndagira ngo umwe bike najya n'imbere y'Imana bike najya n'imbere y'Imana uko ndabona niho ngiye ndajyana iki imbere y'Imana mbye yarakana wareba umwana isi mubana nini ibazo hari buhungira icyo kibazo muri ya munota yamuhiki yamwigisha iki nimba hari swala umwana atigeze asari kubwo kuba umwana atarigeze atozwe swala ako kanyu umubyeyi yamufashe kuzisari ntago bishoboka niba hari Qur'ani nkeya nibura umubyeyi yari gufasha umwana kuyiga akiri muri biri abihe ako kanya minota mike ubu umwana asigaranye wamufasha kuyiga bityo rero ababyeyi twe guhugira kuri ibi cyane ngo ibi ngibi tubyibagirwe kandi ibi ngibi turimo turashaka gutoza abana bacu tukabibatoza mu buryo bubi kandi bwo kwirengagiza cyangwa se bwo kwikiza ibyo bizabagirira akamaro ejo hazaza nama Allah kongere kuri icyo kintu wenda n'ababyeyi wenda bari kudukurikirana dushishikaye no kuha umwana ibintu by'ubumenyi ishuri yazabo wa mbere nyamara tukibagiza ko ibyo bintu uri kumuha igifaransa kige neza mashallah ibindi byose abyige tukibagizwa yuko umuco wamuhaye idini wamuhaye ari byo shobora kumuvuganira nibyo bintu muhaye akabyakira neza kuko ushobora kumuha umwana yige igifaransa mashallah akakiga neza ndetse no kurusha abandi ariko bikaba inandaro yuko akigusuzuguriramo yakigusuzuguriramo no kuvuga nicyo kibazo rero mbese ni uko umushobora kuba akigisha nk'umwana mwaba muri nko mu bantu kuko utigeze wiga icyongereza akakuvuga muri cyacyongereza akakuvuga muri cyacyongereza washyizemo imbaraga ariko hari urere runaka wamuhaye yajya natinya akavuga ati nubwo papa atari kubyumva cyangwa mama atari kumva ibi bintu ariko kumuvuga uwisilamu ntabwo ubyemera birabujijwe hari isoni yagira hari dufate nk'urugero hadithi ni Imana sallallahu alayhi wasallam Imana yaravuze ati Allah yavumye umwana utuka ababyeyi be cyangwa se ubatukisha cyangwa se umwana uvuma ababyeyi be cyangwa se uw'impamvu yuko bavumwa ibyo ngibyo umwana yabivana hehe utarigeze bimutoza umwereke agaciro ke agaciro kawe kuri we umwereke uri we kuri we uwisilamu urabigutoza ibyo byose rero iyo abantu babihunze bahura n'ibibazo byinshi Allah kongereje Sheikh wacu no kuvuga ngo hamaze kuboneka imbogamizi zishobora kuboneka mu burere ariko Islam niho yatubereye noneho iba ubuzima bwose itwereka ese niki ivuga ku burere bw'umwana mutoya ese nkuko tumaze kumwumva umubyeyi niki yakora kugira ngo wenda umwana we atungane cyangwa se amurere muri ubwo burere bwiza amuhe ikinyabupfura ku buryo ibyo akuriramo abikuriramo mfite icyo kinyabupfura n'ubwo burere bwiza mbere na mbere umubyeyi agomba kwibuka yuko igihe tugezemo ni igihe abana kuba mu rugo babayo gake abana kuba mu rugo no kuba imbere y'ababyeyi babo bikorwa gake mu gitondo arabyuka arajya ku ishuri aririrwayo atahe saa sita cyangwa se atahe saa kumi z'ijoro aragira mu rugo uratangira umukoresha ibindi wenda nimba ari ukumushakira abarimu baza kumusubirisha amasomo niba haza umwanya wo kuryama sibyo ntibigutangaze ko hari n'umubyeyi ushobora kumara icyumweru cyose atari yabonana n'umwana we gusa bamuhereza raporo yaje yaryamye yagiye ku ishuri yaje yaryamye yagiye ku ishuri gutyo muri ubwo buryo icya mbere buryo umwana icyo akeneye cyane burya si umwanya muremure urambuye n'isaha imwe ushobora kwicarana n'umwana ashobora kugukuraho byinshi yanagenderaho mu cyumweru cyose cyangwa se mu kwezi kose isaha imwe gusa kuba mwicaranye kuba wamweretse urukundo kuba wamwitayeho kuba wamuganirije kuba hari uko yakwibonamo hari n'uburyo yakwiyumvamo ibyo rero ababyeyi babigene bamenye bati iyi saha iba ari isaha y'umuryango wanjye iyi ngi iba ari isaha y'urubyaro rwanjye abangaba tugomba kwicarana tukabaganiriza mukanabijyamo inama kandi nanone babyeyi mwite kubo mugiye gushaka kubera yuko abo ngabo nibo bazababyarira ya mico mwifuza ku bana banyu urifuza ko umwana wawe abo umwana mwiza utunganye umeze neza ariko nyina ugiye kujya gushaka ni kimwe kiri buryo kindi kiri bumoso urashaka ibi ariko nyina ugiye gushaka afite ibindi mbese ni nko gutega ubwato ku kibuga cy'indege ntabwo uri buse kuza kubuhasanga urashaka umwana azagira umuco mwiza ukumvira ariko uwo ugiye gushaka yarananiranye iwabo ugiye no kujya kumushaka n'ubundi yarakomeje kunanirana ngo ni mwiza aseka neza ibyo bishyire ku ruhande kereka niba ushaka umwana mwiza useka neza ugaragara neza yalla igendere ariko urashaka umunyamico mwiza utunganye
mbere na mbere banza nawe witungane nawe utungane kubera yuko Allah nawe muri Qur'an atubwiye ati inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah ntabwo ari uwo kuza guhindura ibiri mu bantu byabananiye kireka bo ubwabo babanje kuri iki kwihindura wowe urashaka guhinduka urashaka abana bawe babe beza bagira umuco mwiza ariko ku giti cyawe warananiranye imico yawe ntiyumvikana ni imico idafite aho ifashe n'uwo mwashakanye nawe ni gutyo uwo mwana ejo nijo wundi muzajya kuza guhamagara ngo shefe uwo mwana yarananiranye mbigenze ne musomere ruqya mbigenze ne mujyane mu hehe mufungishe se mbi mbere na mbere banza nawe wirebe icyo nshaka ku mwana wanjye ndagifite cyangwa ntacyo mfite ndamushaka uburere bwiza ese ndabumugaragariza uramushaka uburere bwiza buri munsi uhora ukubita nyina uramushaka uburere bwiza umukozi uhora umutuka kandi bitutsi biremereye bitutsi bitoroshye umwana byumva umwana byumva uramushaka uburere bwiza iyo ugeze hanze bibibindi bindi bityo rero mbere na mbere icyo tureba ahangaha ni umwanya uha umwana wawe ikindi kandi tukanareba ese ibyo ngibyo ushaka ku mwana wowe bwa urabifite urabifite wowe nibura nubwo ubifite ku mutima mu bikorwa ni gake bishobora kuba byagaragara hari kamere y'umuntu ashobora kuba ari umuntu usanzwe amenyereye kwivugira nabi amenyereye gutukana amenyereye ariko mu mutima we nibura umutima uramushinja ukambyira uti bikore ku ruhande aho umwana atari kukureba ibyo nubwo hari cyo byafasha umwana kuba wihishira ukajya kubikorera ku ruhande ariko na wa mutima wawe uri kubikorana nawo ushobora kuba nawo ushobora gutanga umusanzu kugira ngo umwana watungane umuvandimwe rero murabyumvishe yuko iyo ushaka gutegura umwana ntago utegura amaze gukura nokuvuga icyambere urabanza ukitegura urashaka gutunganya banza utungane imbere yawe utungane none numara gutungana n'umumama cyangwa se uzabyara uwo mwana urebe se aratunganye kubera ko akenshi niba uri kumwe nawe ntuzamuha uburere wenda mu gihe udahari ntuzamurira ntuzamwigisha kuvuga ese namwigisha kuvuga azamwigisha ayahe magambo ni ukuvuga ari mwiza azamwigisha ibyiza kuko ntawe utanga icyo adafite ikindi kintu kumuha umwanya ni ukuvuga kumuha umwanya bikubiye mu bintu byinshi kuba umuhaye umwanya habonekamo urukundo habonekamo ibitekerezo ndetse habonekamo impuhwe cyangwa se impungenge ubafitiye iyo uha umwanya abana bawe mukaganira ukabaha urukundo ukumva ibibazo byabo ukaba wabisubiza ibyo bibarinda kuba bagwa mu bintu bigiye bitandukanye kuko umwana aba yegisperiyensinga cyangwa se agerageza ibintu byose ubwo rero iyo abyigerageje kuri we arakosa cyane kubera ko nta bunararibonye aba yakagize ariko mu gihe umwegereye ukamubwira ati bimeze gutya yakubwira ukamubwira ati nugera muri iki kintu ugomba kwirinda gutya na gutya no kuvuga azajya kukigwamo kubera umubyeyi mwiza yagize ahita akibona hanyuma akigendere kure cyangwa se avuga ati iki kintu nyinjiyemo gishobora kumbera ikibazo burya no wowe kwitwa umubyeyi nuko hari byinshi uba waranyuzemo uwo mwana nawe azacamo wabayeho uri umwana warakinnye waratembereye nimba ababyeyi bawe bigeze kunyuza akanyafu ibyo byarabaye ni ukuvuga ngo ibyo byose ni ibintu waragiye ucamo n'uwo mwana ashobora kuzakora iki kuzacamo ni ukuvuga ngo ni inyigisho imana yaguhaye kugira ngo uzazigishe umwana wawe egera umwana wambwira uti nibigera igihe runaka ujye witwara gutya kuko urabizi ko ntari igihe byigeze kukubaho ibyo nawe bishobora kumubaho nugera aho ubona abantu bameze gutya bateranye bimeze gutya nibura ujye wegerayo ntukahegere hashobora kuba ari ikiturika cyashobora kuba cyaguturikira nugera ahantu hari abantu bagenda gutya wowe ugenda gutya nugera ahantu hari abantu bicaye gutya nawe ujye wicara gutya uvuga ngo utangire umutegurire ibitekerezo bishobora kuzakora iki bishobora kuzamufasha aka kanya abana bagera igihe cy'ubukure abahungu birotera abakobwa bajya mu gihe cy'imihango atazi ngo ibyo nibihari buze kuza kubyifatamo gute uko aza kuza kubyifatamo akabikura hanze ariwe wakagombye kubimwigishwa mbyo uti mwana we igihe byagenze gutya uzitwararika muri buno buryo uzirinde ibingibi uzirinde kwegera ibingibi ibyo rero mu gihe utigeze ubimubwira icyo gihe akisanga yakigezemo nta bitekerezo bye nk'umubyeyi afite nta nama ze nk'umubyeyi afite yigeze amenya mbere
azajya gushakisha ukuntu azajya bigenza muri bagenzi be cyangwa se ahandi yahariho hose bityo rero ababyeyi babe hafi cyane abana babo Allah kongerere mubonye cyangwa se tugaragarijwe ibintu bishobora gutuma umwana wawe aba mwizi cyangwa se atungana bitewe n'uko hari ibyo waciyemo rimwe na rimwe ugatsindwa cyangwa se ukagira kubyitwaramo ariko bikubera isomo hanyuma bikaba intandaro yo kwagira abana bawe inama cyangwa se kuba ubereka imbogamizi zirimo bazagira muri icyo gihe bakabasha kubyitwaramo neza aho kugira ngo umwana wawe ajye mu bindi ajye kwishakira izindi nzira hari n'ababyeyi wenda nkomoje ku kantu waruvuze ababyeyi banga kubwira abana babo imihindagurikire y'umubiri wabo bakavuga bakumva biteye isoni nyamara aho ajya kubikura noneho biba ari bibi cyane ajya gukura ibitari byiza ajya gukora umushaka hibyiza ajya gukora ibintu bitari byiza kubw'ibyo rero wenda ababyeyi bakagombye gutekereza kuba bawa nk'uwo mwanya ubuhaye umwana ushobora kubimuganirizamo yazageramo ntibibe ikibazo cyangwa se ntibimutere ikibazo ndetse nanakore n'ibintu binyuranye ikibabaje nuko wenda ababyeyi batabibwira abana babo bibyari ahubwo akabibwira abandi bana bo hanze baritse abana babo ntakeri bumubwire akajya kubiganiriza abandi bana hanze akabye ati mwabana mwe gutya kabibaganiriza ariko yagera imbere y'umwana we akabona bimuteye isoni kuba biganiriza umwana we uri kujya gutunganya babandi ababo basize mu rugo burya intumwa y'Imana tubwiye ko ituro ryiza ari rihereye mu rugo wowe ufite abana wowe ufite umugore naho wowe ufite barumuna bawe naho ngaho wowe ufite bakuru bawe naho ngaho uvuga ngo ituro ryiza ushaka kujya gutanga hanze kugira abantu bakurebe neza ahantu hambere rigomba guhera ni hehe ni mu rugo ni naho uribuze kuza kubona ibyiza byinshi cyane kurushwa ajya kubibona hanze abo bo hanze rimwe na rimwe bashobora kugushima kuba kubahaye ejo n'ejo bundi bakita baguhinduka bakaguhinduka bakakuvuga nabi bakakuvuga amagambo adasobanutse amagambo adafututse ariko biragoye uno mwana nubwo amuhereza igiceri cy'ijana ajya kugura umugati ukanuwisa sadaka Allah subhanahu wa ta'ala arayiguhembera uwo mwana azabigushimira iteka ryose uwo munsi wose yicara afite akanyamuneza uyu munsi papa yampaye ijana naguze umugati akanagusumira n'amaduwa menshi cyane ariko ushobora kubiryosha nawe warihereza umuntu hanze akakwereka ko ryishimiye ariko akakugaya umuntu w'umugabo muzima ampaye ijana koko umuntu w'umugabo muzima nta niso n'ampaye ijana ariko ni gake ushobora kuba wahereza umwana wawe wo mu rugo cyangwa se murumuna wawe cyangwa se mukuru wawe akagushima mu gihe ushobora kuba bihereza abandi bo hanze bakagushima muri uwo munota warenga bakakugaya kongerera kubw'ibyo rero wenda mwagiye mwumva ibyiza cyangwa se uburyo warera umwana wawe nta urugero rwiza turukura ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam uko yabaniye abantu ndetse banagaragaza noneho by'umwihariko uko yagiye abanira abantu ndibuka wenda muri qiswa ya Anas ibn Malik nanagira ababyeyi kugira kumva ko umwana kumurera ari ukumukubita kandi atari ko byakagombye kumva ko uhita ugomba gukubita utabanje no kumubwira utabanje no kumugaragariza ibibi igihe Anas ibn Malik yari muto cyane radiyallahu anhu afite nk'imyaka 10 yabaye ku ntumwa y'Imana afite imyaka 10 hanyuma igihe kimwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamutumye ahantu runaka nk'uko ushobora gutuma umwana wawe urabiza abana ushobora kumutuma ahantu kuri botike ushobora kumutuma ahantu kwa kumuturanye arigendera ageze imbere asanga abandi bana barimo barakina asanze barimo barakina arikinira nawe ubwo yarabyibagiwe murabizi utuntu tw'abana hanyuma haje gucaha akanya abona ko yatinze nk'uko ushobora gutuma umwana ukabona yatinze ntari kuza nta kindi yafashe yahise akurikira umwana aza kumubona aho bari bo barakina Anas ibn Malik we arivugira radiyallahu anhu igihe nari ndimo ndakina n'abana yanumenye naje kumva umuntu umpagaze inyuma none mu gihe nyobutse mbona ni intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramwenyura ikintu cya mbere akoze yaramwenyuye mu gihe bitandukanye yuko umubyeyi yagusanze wataniga hari uri gukina nkuvuga afite urukamambiri cyangwa se inkonje hano hafi avuga ati umukandara yari yambaye akuriramo mu muhanda akakubwira ati ntago tumye gukina ngo ino nkwereke ariko intumwa y'Imana yavuze ati ese ya Unais yakunda kumwita ka Anas mu rwego rwo kumukundisha ndetse no kugira ngo kumwiyegereza wagiye aho nagutumye arimo aramwenyura murabizi wenda amakosa abo bana bakunze guhorana Anas nawe yaramwaye aravuga ati ya Rasulullah al'an ndagiye
ubu ngubu nibwo nyijyayo ubu ngubu ndagiye no kuvuga intumwa y'Imana yamwihoreye aragenda ariko umwana akuyemo isomo icyo ni cyambere aravuga ati nago nzongera gukora ibi bintu hanyuma ni intumwa y'Imana ntago yahisimo kubita ahubwo arakantu kamwe yamweretse hikma imugaragariza yuko yakoze ikosa ariko nanone ahita yigarura ariko noneho za nkonji z'umubyeyi wa yashuti kubita umwana akabiranduka no kuvuga uramutse ubikora wabwo kuri uwo mwana nta kindi kintu ahita higikina kubeshya kugira ngo utamukubita Imana agiye yo mbona harafunze najya mbona nabanze kunyingurira ubitewe n'iki wamuremye mu bwoba ariko kumubwira akubwiza ukuri no kuvuga ikiza cyo kuganira n'umwana ukamwereka ikosa ntaga kubeshya akubwiza ukuri akanikosora urumva ko anasi cyo akoze yasabye intumwa y'Imana arambye ati narangaye nibwo ngiye ubu ndagiye none ariko yaza kuba mufitiye ubwoba rero kureba ibindi bindi amubwira arambye ati nagiyeyo nsanga barafunze narindi gukina n'abana ahanga kugira ngo ndindire amasaha yagera imbere nsubireyo hafunguye akaba yamubeshya ariko twumva ko anasi yamubwiye neza kuko aramwisangaho arimo aramwibonamo umuntu ashobora kuyabwiza ukuri bityo rero ako ni akantu keza cyane wongeyeho twasaba ababyeyi umwana uramushaka ko azajya kubwiza ukuri rema ibyatuma kubwiza ukuri mushakeho ibyatuma kubwiza no mu gihe yakosheje akubwiza ukuri nta n'igisebo kirimo yuko umwana ushobora kuba wamugisha inama mu iterambere ry'urugo mu gihe ubona yuko ari ngombwa nko kuba wakigira umwana wabona ko yakuze yegeye imbere ukabaza ukamubwira uti mama wowe ndashaka kumugurira telefone nziza urabibona uti mwana ashobora kubwira ati uramenye akaba yanaguhereza impamvu yatumye wenda telefone wateganyaga kumugurira uvuga uti okay wamugurira iyi sura yibona gute mwaka kubwira ati cyakoze iyi ngiyi ko akura abizi mama ararangara cyane umuguriye noneho kiriya kindi natwe yaduta nibura akaba yaguha igitekerezo hari nubwo ushobora kubwira umwana ukambwira uti mwana wanjye ndabona ahantu dusanzwe dutuye hari urusaku rwinshi urabona gute tugiye gutura hakurya iriya mwana akaba yanaguha igitekerezo akubwira ati hari ahantu nigeze kuhaca haba akabaguha igitekerezo nta gisebo kirimo kuba umubyeyi yakicara n'umwana we bakajya inama ku bintu byaba ari iterambere ry'urugo rwabo cyangwa se iterambere ry'ubuzima bwabo busanzwe Allah kongerere uvuze uhita unyibutsa akantu hari akantu na kope yahandi bari barimo barakora mu rwego rwo guha umwana ubwe cyangwa se kumwagura mu bwenge ndetse no kumugira abe responsable mu bintu bye hari bimwe mu bihugu by'abazungu cyangwa se mu bihugu byateye imbere umwana iyo akiri muto bamuha igiti gitere ukiteho ukora ibintu ni ukuvuga umwana umuhaye inshingano hari inshingano umuhaye ni ukuvuga ubutangiye kumwigisha kugira inshingano icyo giti aragitera yamara kugitera akagenda agikurikirana akamenya nimba ngo cyabonye amazi n'akantu gatoya ushobora no kumuzanira agahene mu rugo ukamuhereza ukamenya ati aka kikabwirirwa akazi kawe ukamenya hari inshingano uri kumwigisha igiti akacyitaho mpaka gikuze ni ukuvuga iyo kigize ikibazo n'umwana wafite ikibazo ni ukuvuga ariko ibyo bintu bimwigisha uburyo bwo kugira responsable bwo kuba umuntu ufite icyo yitaho hari n'urundi rugero ushobora kuba wanakoresha umwana wenda ubona amaze kwigira hejuru wowe nka papa w'urugo ushobora kuba wanamusigira amafaranga mu rugo ukamubwira uti uze kuza guhaha uyu munsi bambwiye ko bakeneye kuza kurya ibirayi baraza kuza kunywa ka fanta bityo rero uze kuza kubibahahira muri aya mafaranga kandi wirinde ko aya mafaranga ashira ibi byose bitari byaboneka ngo hari ikintu utangiye kurema mu mwana nubwo atari ibintu bikomeye cyane n'ibintu byoroheje utangiriye mu rugo hari inshingano uri kumwigisha hari abantu bagera mu ngo zabo batazi ngo inshingano ni ibiki azi ko gusa inshingano ari ugukora mu mufuka agashyira hariya akigendera buri munsi agakora mu mufuka agashyira hariya akigendera aho hashobora kubonekamo gusesagura aho hashobora kubonekamo kudashyira ku murongo ibyo afite ngo amenye ngo arabitwara gute habonekemo gushirirwa habonekemo yuko hari ibintu bitangiye kugenda nabi mu ngo kubera iki kubera ko hari ibintu umwana yisanzemo atazi ngo bigenda gute rimwe na rimwe ashobora no kubyisangamo yarabigiriwemo inama n'abandi bo hanze kubwo kuba akagenda guha urugero hari abantu bafitiye ubwoba kuba bajya gushaka nta kindi kibatera ubwoba
nuko gusa batigeze bicara n'ababyeyi babo babaganirize ibyiza byo gushaka wenda banabereke ngo mu gushaka habonekamo ibi nibi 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 kuko inama wagiriwe n'umubyeyi wawe niyo wagiriwe n'umuntu wo hanze ziba zitandukanye wowe mubyeyi uri buze kuza kumva yuko umwana arushaka kutungana mugira inama nziza mu gihe ibyo ngibyo ushaka kutunganamo atigeze abona izo nama zabyo arazigirwa n'abandi hanze ababyeyi tuwa mwana we uramenye niba kugira ibyo gushaka iwanyu uzabihungire kure dore ukuntu byagenze bamwereka ububi bwabyo kandi iteka ryose icyo ubuyisilamu bwatubwiye ngo tukigane tugikurikize icyo ngicyo nugihunga uko byagenda kose uzahura n'ibibazo kandi nanone n'icyo ubuyisilamu bwakurangiye kukubwira ati ngo niba ushaka kubaka n'urugero ubaka ushingiye kuri ibi n'ibi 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 ibyo ubuyisilamu bwakweretse n'ubihunga inyubako yawe izasenyuka nujye no mu gushaka wowe ugushaka kwa ugashingira ku bindi biri hanze y'ibyo ubuyisilamu bwakubwiye ushaka urwa ruzakora iki uzasenyuka cyangwa se ruzahura n'ibibazo kuri iyo mpamvu rero umwana aba ari uwo kuganirizwa kandi ukanamwereka n'ibyiza bizamugirira akamaro ejo hazaza Allah akongerere ese wenda ku byo tumaze kuganira nk'umubyeyi wacikanwe akaba adaha umwana uwo mwanya akaba yibereye muri gahunda z'umwana agatangira kwizanira ibye cyangwa se kwikurura ibye we yibonera bimworoheye ni izihe nama wamubwira wenda kugira ngo agaruke ku murongo uwo mwana we yasubira ku murongo ese birashoboka kuba umwana watanye rimwe na rimwe yagarurwa bite wenda afatiwe hafi bitararenga inkombe icya mbere ikibazo cyiza icya mbere ni ukuganira ababyeyi baganiriza abana babo babaha umwanya kandi babaganirize neza babaganirize neza ese hari umuntu mubi tuzi wabayeho kurusha Firawuni ariko n'imyaka yari afite imana yamwohereje hinumwa kugira ngo akore iki atungane intumwa imana yamwoherejeho yabanje irababwira iti mugende gake qula lahu qawlan layyina mubwire amagambo yoroheje amagambo atunganye uce bugufi mumubwire ashobora kubumva ubwo se uwo mwana watunze mu rugo yaba mubi kurusha Firawuni ntibishoboka kuki utamubwira witonze mwana wanjye dore ibi bintu bishobora kugira ingaruka bireke dore byagenze gutya ku bandi mubwira uyu munsi n'ejo bundi n'ibyanga uzabirekere abo ikindi ababyeyi mwibuke ko ubusabe bwanyu ku bana banyu burakirwa mu buryo bwihuse sabira umwana wawe ashobora kudatungana uyu munsi urashaka ko atumusabira uyu munsi ejo araratunganye ntabwo byakunda musabire kandi uhozeho kumusabira ejo n'ejo bundi ashobora gutungana ntiwamenya ngo Allah yabipanze mu buhe buryo ariko ntuzacike intege mu gusabira umwana wawe ntuzanacike intege mu kuganiriza umwana wawe kandi umuganirizanye ubwitonzi ntuzamuga kubera ko reka nkubwire aka kanya uramutse ugiye kuganiriza nk'umwana ukamuganiriza n'uburakari bwinshi ubwo burakari abamenyi babufata nk'ingufuri ubufunze ubwonko bwe nta kintu na kimwe kiribuze kuza kuva mu bwonko bw'uriya mwana ngo kikugereho ari kizima n'ikinaza kiraza ari kibi bityo rero iyo ngufuri ntuzongere kwikoresha we mubyeyi ngo uvuga n'imbaraga uvugisha umwana wawe ngo uvuga n'imbaraga uvugisha abagukomotseho babwire gake ubereka urukundo rimwe na rimwe nubona ko ari ngombwa ko ushobora kubona musohokana ukamujyana nko muri convention kugira ngo bibashe kugenda neza umutegurira agakawa hariya bikore ntacyo bitwaye hari igihe ubikorera abandi inshuti zawe buri munsi urazisohokana amanywa n'ijoro byagera mu rugo iwawe ukabona abana bawe si abo gusohokanwa umugore wawe si uwo gusohokanwa kandi ni abantu mwakagombye kuba mwakicara hariya mukanaganira bakaruhura umutwe baka izo zose ni inzira nziza umubyeyi ashobora kuba yacamo gusa mu ncamake ababyeyi baganirize abana babo babandi babona yuko byarangiye ntibirarangira babaganirize ariko uko ko kubaganiriza kurasa gute ubyitonzi ubereka urukundo umwubakemo icyizere akwereka ibimurimo akwereka ibitekerezo afite wenda nakubwira icyabimuteye ashobora kuba yarisanze yarabiguyemo kubwo kuba waramutereranye ibyo yagushakagaho ntabwo yigeze abikubonaho yagiye kubishaka ahandi wenda arabona ko umugarukiye umuganirize wongere umugarukire unahozeho n'ubusabe mu kumusabira Allah akongerere uvuze ko kantu nyibutsa wenda hari bimwe na bimwe tugenda ducamo ariko ugasanga bamwe bafite ababyeyi nabarakare arinjira mu nzano bagahunga ni ukuvuga icyo nacyo ni ikibazo ntushobora kumubwira neza akwitwaraho cyangwa se umwitwaraho gutyo
yumva uri intare mu nzu winjira abantu bagasohoka ni ukuvuga nk'uko shekhe yabitubwiye ni ukumubwira neza ni ukumuha uwo mwanya ntiwumve ko yarangiye ntiwumve ko adashobora kumva cyangwa adashobora kugaruka amagambo meza ashobora gufasha umwana agagaruka kuko n'abari babi bageze abahinduka n'umuntu mubi wabayeho kuri iyi si imana yifuzaga yuko nibajya kumuganiriza umuganirize gakigake bitonze kugira ngo birumvikana mu gihe umwana yatannye ntago kuba wamubwira amagambo amusesereza ariyo yamugarura uzajya mu muriro sinzi ngo warananiranye n'ubundi wapfuye sinzi impamvu nakubyaye ayo magambo mabi ahubwo ukamubwira uti mwana wanjye igihe kirageze wenda kwigarura birashoboka n'ejo bundi wahinduka kuko hari benshi tuzi bari babe ariko babaye beza no kurusha abo twari tuzi beza bite wenda n'amagambo abwiwe bite wenda n'icyizere nanone ahawe kuko umwana ashobora kunanirana bitewe nuko atabonye umwanya akawubona mu bandi atabonye umwanya ku babyeyi akawubona ku bandi bakamujyana ahantu habi ariko mu gihe umwigarura akamubwira ati mwana wanjye nditari kukubabarira tangira bundi bushya birashoboka neza kuko Allah ayobora uwo ashatse namwereka inkunga namubwira kuri tayari usanga wenda hari ibyo yaramaze kujyamo itangiye kumugirira inyungu wowe nuza kubimuvanamo za nyungu yahavanaga reba nimba hari icyo ushobora kuba wamufasha kugira ngo ukore iki azibone yaratangiye kugurisha ibintu bitagurishwa kugira ngo abone amafaranga ayo mafaranga yabona gushobora no kumubwira uti nimba wakuragamo ibihumbi bibiri sibyo ku munsi ntacyo ngwino nzajya mbiguha ngwino nzajya mbiguha ariko biriya bintu bireke nimba niyo mpamvu navuze nti burya isadaka abantu iyo baza kuza kumenya ahantu hambere zigomba guhera nta n'abakene benshi twari kuzagira hari abakene bakennye baba mu miryango ikize kubera ko gusa iyo miryango ishaka ibyubahiro mu bantu ishaka kwimenyekanisha mu bantu ugasanga uyu yakagombye kujya gutunganya barumuna be bakuru be bashiki be ari kujya gutunganya abandi bo handi hanze abo ngabo bari kwicwa n'inzara ubukene burenda kubica niyo mpamvu uzasanga n'uwo mwana sibyo wanze kugira ibyo imuha kandi ubitunze ubifite akajya kubishaka hanze mu nzira abona yuko zoroheje yapfa kubigeraho niba nayo ari inzira ishobora ko zamugeza ahabi nko kumufunga cyangwa se kuba yanaburira y'ubuzima wal'iyadhu billah nyuma wenda mbere yo gusoza nk'uko twari turi kuvuga se nimba waratannye cyangwa se umwana we yaratannye uburyo wamugarura Masha Allah wenda twabyumvishe kumugarukira kumuha umwanya kumuha icyizere no kuvuga umubyeyi ni ikintu gikomeye ku mwana kuburyo niyo yabona yatannye kubera umuntu bimubwiye kuko ari umubyeyi we ashobora no kugaruka ikindi wakomojeho ubusabe bw'ababyeyi ku bana babo burakomeye ahangira ngo wenda ngira ngo babitekerezeho ndetse n'iduwa bazamura bayitekerezeho uko hari igihe umubyeyi asaba ziko atasabye umwana yamurakaza iduwa azamura n'imbi uragapfuta byaje uragira gutya gutya na gutya warananiye nawe uzabyara abana bazakubere gutyo ni ukuvuga ubwo ni ubusabe uba utanga ku bana ariko se si byiza yuko wabuhindura ukabugira bwiza ya Allah nyoborera umwana birashoboka ko yamuyobora ya Allah ngarurira umwana kuri gahunda mugire intungane ibyo byose nibyo dukeneye nk'uko shekhe bine gwashimi yabitubwiye garura umwana umusabira hari n'umubyeyi ushobora kumara n'imyaka 5 adasabiye umwana ni ikibazo yarangize ngo uramushaka wo gutungana utanamubereye n'imbuto nziza ndetse nubwo busa butabumuhanye no kuvuga ni ikibazo gikomeye wenda ababyeyi turabibutsa yuko ubwo busabe musaba ubusabe bwiza mubasabire ibyiza mubasabire gutungana ndetse namwe mubashyigikire babone ko mubashyigikiye nubona yatunganye ntabyo kuvuga ati noneho habayikira ibyo bintu biramucinitse urasaye habayikira nikora yidi munsi imvura iragwa ufite ikihe kibazo aho kumubwira ati mashallah ndabona biri kugenda ejo ubumutera kuraje ariko kumubwira ute ngo uyu munsi imvura iragwa uyu munsi ngo ni ku munsi w'imeruka bizamuca intege uzi ko ushobora kugira gutyo ukaba wafata umwana wawe mu rugo ukamubwira uti ngo ushinze ibikorwa bya dawa byose byo rugo ntawe uzongera gusarisha hano uhari ibikorwa byose bya dawa by'uru rugo ndabigushinze
umwana ajya yicara asoma Qur'ani buri munsi avuga ati nasomye kuri wallahi uyu munsi nongera kuyisubiramo niba ari wunseke ku giti cye birangiye ajye kwishakira indi sura bikamutera courage yo gushaka ibindi kubera iki ko hari ibintu wamushinze kandi bimusaba ko ahora azana ibintu bishyashya buri munsi ejo nijo wundi uzamusanga yicanye bari umunabi arimo arabigisha wambwiye ati ibingibi bigomba kuba mu rugo kandi niwe mbishinze zabikore beze kumugira umuhagaririzi w'ibintu bimwe mu bintu bimwe mu Allah kongera ndumva nako kantu na kantu gatoya ariko gashobora guhindura ibintu byose ngira ngo mumenye ndamwe bagiwe yarafite umwana akajya ashaka kumwigisha ariko umwana akanga yaje gukora iki yaje kumubwira ati mwana wanje ndagusaba noneho ikintu kimwe sinshaka kwigisha nabonye utabikunda ariko ndagusaba ngo hakantu kamwe nk'akazi wowe umfashe nzazana na guhemba amasomo nzaba ngiye kwigisha uzazo yanyandikira guko uracyara umusore uzi kwandika vuba urumva icyo kintu no buryo bwo kumwiyegereza mu buryo umwana atazi umwana avuze ati ibyo nabyo ndabikora umwana umubyeyi akajya tegura isomo akaritegura umwana yandika mu kuvuga umwana yandika nibwo yaje gukuramo inyungu z'ibyo yashakaga no kuvuga yandikaga akumviriza no kuvuga avanyemo ikiza cyo kumva aranditse no kuvuga ubumenyi no ahubwo arimo arabumuha bwiza umwana byaje kugera haba numumenyi bitewe nako kantu gatoya kubwo ibyo rero ndumva ibyo bintu twagiye tuvuga wenda bazaba badufasha na comment baduhe byiza wenda tubashe kunguka ari twe turi hano ari nabo kubwo ibyo rero wenda tunasoza dushimira umuvandimwe wacu Minego Hashim ku mwanya we aba yafashe akaza tukaganira kuri iki gikorwa gifite uma akamaro ndetse n'uwari wese tunamusaba ko wenda yagira inama babandi bashaka gushaka ese niki bakora kugira ngo abana babo batungane dore ko twatangiye tuvuga ko iyo ushaka gutungana umwana uhera hasi cyane hari abantu bavuga ati uhera mwiterura nkuko wenda imigani itubwira ariko uhera Islamu yabigize neza uhera none utarashaka ese ugiye gushaka nti wowe urinde kubwo ibyo rero wenda mbere yo gusoza twamusaba nk'inama yagira abantu ese umuntu ushaka umwana mwiza wenda atarashaka ashaka gushaka kugira ngo azabyara umwana mwiza byagenda gute na murakoze cyane nta yindi nama irenze kubabwira ngo bagarukire ibyo uwisilamu bwaturangiye uwisilamu nimba bwararangiye abakobwa bagiye kurongorwa islamu inuma muhammad sallallahu alaihi wasallam ri hadith yavuga ati idha ataku man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu umuzabona afite imico myiza ni dini ye imeze neza arasari banako ari umuislamu imeze neza kuri ibadati fazawijuhu wongo muzamuhe umukobwa wanyu ese ibyo bintu bibiri turabireba iyo tugiye gutanga abakobwa bacu cyangwa ari bindi batureba birangirana n'ubuzima bw'isi kandi icyo inumwe y'Imana turangiye icyo nitugihunga nitugihunga uko bimeze kose ingo z'abantu zizahura n'ibibazo idini y'umuntu wahulukuhu n'imico ye bityo rero inumwe y'Imana icyo yaturangiye nitukigana wallahi tuzahura n'ibyishimo no ku mugore icyo inumwe y'Imana yatubwiye aho yasozereje hadithi yaravuze ati fawfar bidati din nubwo wenda ushobora kureba ubwiza bw'umugore nubwo ushobora kuba wareba nibura icyubahiro cy'umugore cyangwa se ukareba umugore umutungo afite cyangwa se wenda ibindi ariko imwe Imana iravuga iti fawfar bidati din muzibande cyane kuri uri ufite idini no kuvuga ngo iby'ubusilamu bwaturangiye nituramuka tubigiye kure tuzahura n'ibibazo Allah atweretse ko umuyobozi wacu muri ubuzima bw'isi ni Qur'ani na Sunna z'Imwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubwo muri bo tugomba gushyira imbere kugira ngo tuyoboke. Nubafata ukabashyira inyuma uzayoba. Sahi. Ugomba kukuyobora nimba umushyize inyuma. Urayoba. Icyo ni icyambere. Nanone mu gusoza ndagira inama abana. Twavuze ababyeyi. Abana nabo nibikosore buryo. Hari abana nabo badashobotse nta kumubyeyi batagize. Ariko umwana yanze kumva ubwo turamubwira tuti nawe ikosore. Sahi. Uwo ni papa wawe, uwo ni mama wawe, umenye ko ari bo miryango yawe kugira ngo ugere aha kuri iyi si, ubumvire, ubafashe, ubabe hafi, barakureze, ukiri umwana, bakwitaho, nta kubatagize, bataye imbaraga zabo, ababyeyi baba baratutswe hirya no hino ku mihanda kugira ngo bazeho bakwiteho, uyu munsi urashaka kujya kubasebya, uyu munsi urashaka kubagaragariza agasuzuguro, abana nabo nibikosore. Bagarukira ababyeyi babo. Mubyeyi naguhamagara umwumve
umubyeyi niba hari icyo agushakaho umutega amatwi yaguteza amatwi imyaka myinshi umusubirishamo ijambo rimwe akubwira ati tugende ngo tugende tugende akasubiramo tugende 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 uyu munsi wa none aragusubirishamo ijambo ishuri imwe ukenda kumucira mu maso ngo ntiwumva aho yigena here nkubwira ntiwumva ukazamura umujinya imbere y'umubyeyi wawe abana rero nabone bikosore abana bikosore bagarukira ababyeyi babo babumvire ibyo ngibyo niho hari insinzi yawe niho hari insinzi y'abana insinzi y'abana mu buzima bwabo igihe bagifite ababyeyi insinzi yabo ya mbere ni ababyeyi imwe Imana sallallahu alayhi wasallam hadithi ngiye gusozerezaho yaravuze ati kwishima kwa Allah bihuriranye no kwishima k'umubyeyi igihe akwishimiye no kuvuga ngo nimba umubyeyi akwishimiye hita wumva yuko Allah akwishimiye iyo ni imwe mu bimenyetso bigaragaza bigaragaza abantu bishimiwe n'Imana nuko ababyeyi babo babishimiye nanone kurakara kw'Imana bihurira no kurakara kw'ababyeyi umubyeyi nakurakarira amenya ngo n'Imana yakoze iki yakurakariye ese Imana niba yakurakariye ukeka ko nuramukusohotse mu rugo iwanyu usize umubyeyi wakurakariye aho ugiye uraza kuza gutunganirwa nduva nasozereza aho ngaho nama Allah kongerere wenda nkuko Sheikh abivuze twakomye urusyo reka tukome n'ingasire uvuga twavuze ku babyeyi cyane ariko tugaruke ku bana wenda ni inama yagire inakomeye cyane wenda abana bagerageza kuyumva cyane bikaba inandara yuko wenda aho umubyeyi yibeshye nk'umuntu wowe mwana tunganya witegereza umubyeyi kubwira ibintu byose wenda nananyemerera tuzakora wenda n'ikiganiro kivuga noneho umwana inshingano z'umwana ku mubyeyi we kubwo ibyo rero wenda Allah kongerera guha ibyiza ndetse muri rusange twese aduha ibyiza ndetse n'uri kudukurikira Allah amutunganyirize abana be ndetse n'ufite cya kibazo cy'uko umwana yananiranye Allah amutunganyirize umwana we nta binanira Allah ndetse murushaho gusaba dukeneye inkunga zanyu muri comment kutubwira se niki twa icyadufasha kugira ngo abana batungane ababyeyi ngira ngo baze byinshi ari ababyeyi bagiye ba bakora ibikomeye abana bagatungana mashallah ndetse n'ababyeyi kubana no kuvuga abana ku babyeyi babo ababyeyi bakeneye inkuru nziza kuko ubona utunganye baravunika baravunika bagushakira amaronko wenda none abo babyeyi ibyiza bagwa ntago bigeze babibona kubwo ibyo rero ba imbuto babera imbuto nziza ubahesha ishema nukuvuga umubyeyi ajya yicara avuga ati uyu ni umwana wanjye uyu muciye n'umwana we kubera imico myiza kubwo ibyo rero wenda tudatinze turasaba Allah ko yadutunganyiriza akaduha ibyiza akaduha urubyaro rwiza bikazaba inandaro yuko tuzazukana n'umwe w'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam twishimiye na Allah kandi natwe twishimiye wa akhiri da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh